Mu karere ka Muhanga, impanuka ikomeye yatwaye ubuzima bw'abantu batatu. Yego nibyo, ni impanuka yavugishije abatari bake, ariko yashenguye imitima ya benshi, by'umwihariko abatuye u Rwanda, cyane ko yabereye mu Rwanda. Ni impanuka benshi bari kuvugaho hirya no hino ku mbuga nkoranyambaga, nubwo hari abatari kuvuga neza impamvu nyamukuru yatumye iyi mpanuka iba ndetse n'abapfiriye muri iyi mpanuka. Nk'uko amakuru y'ukuri rero abivuga, impanuka ikomeye yabaye mu masaha y'umugoroba kuri iki cyumweru yahitanye umugabo n'umugore, ikomeretsa abandi bantu benshi. Abamenyekanye bapfiriye muri iyi mpanuka ikomeye ni Musabyimana Marie Vestine w'imyaka 38 y'amavuko na Uwiringiyimana Jean Bosco uri mu kigero cy'imyaka 41. Byabereye mu mudugudu wa Busozi, akagari ka Kivumu, umurenge wa Cyeza wo mu karere ka Muhanga. Bamwe mu bageze aho iyi mpanuka yabereye babwiye itangazamakuru ko yabaye saa 12:00 z'umugoroba, aho imodoka yo mu bwoko bw'ikamyo ifite plaque RAH 591 Q itwara sima yamanukaga iva mu karere ka Muhanga yerekeza mu karere ka Kamonyi yabuze feri igongana na minibisi cyangwa se Hiace cyangwa se iyo twita twegerana benshi ifite plaque RAF 291 Q yari itwaye abagenzi bagera kuri 18 berekeza i Muhanga. Iyi mpanuka ikimara kuba nibwo bariya bantu bombi bahise bahasiga ubuzima. Abahaye amakuru itangazamakuru bavuga ko usibye abo bishwe n'impanuka, babonye abandi bantu 14 bakomeretse bikabije, abandi babiri bakomeretse byoroheje. Ikindi kandi bavuga ko mbere y'uko ikamyo igongana n'iyi twegerane, yabanje kugonga izindi modoka ebyiri. Bavuze ko uyu Musabyimana Marie Vestine bamenye ko yari uwo mu murenge wa Nyarubaka mu karere ka Kamonyi, naho Uwiringiyimana Jean Bosco bakaba batahise bamenya aho yari atuye. Imirambo y'abo bapfuye yajyanywe mu bitaro bya Kabgayi, kimwe n'abakomeretse niho bari kuvurirwa. Natwe twihanganishije imiryango y'ababuze ababo ndetse n'abakomerekeye muri iyi mpanuka nabo nibihangane. Akaba ari nuko nanzuye ikiganiro. Tugushimira umwanya waduhaye. Nk'ibisanzwe njye nitwa Journaliste Thierry. Mukomeze mugire ibihe byiza.